Ndabaterura. Ndabateruye. Hallelujah. Ndiwe. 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 Jewe ndabateruye. Hari nabantu bagifite izo karande mbi. Ngumugore ubyara abakobwa si umugore. Atari umugore si uwo mubana n'inyoko. Icyo bintu mwamwigira nibi. Ngo byara abakobwa gusa kandi mubana n'umukobwa no si uwo mubana n'inyoko. Iyo atavuka umukobwa ubu mufite mwaje mubanza mukanatekereza ibyo muvuga. Tuzayikorera twongere tuyikorere yee ye baba we tuzayiko mugize ngo iki tuzayikorera iyi Imana ni nziza yaducishije umwako Zaburi nshya kanange ndirimbe nange ndirimbe fatikanyije n'aba bana hanyuma ni hagira umugabo uza kumva bije azafate mikoro ubwo ndavuga nk'abagabo bane nibura n'abakobwa babiri nimwumva bije muze mufate mikoro Dawidi yitegereza Imana arayireba Dawidi yitegereza Imana arayireba Dawidi yitegereza Imana arayireba Arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Dawidi Dawidi yitegereza Imana arayireba Dawidi yitegereza Imana arayireba Arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereza Imana arayireba Dawidi yitegereza Imana arayireba Arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereza Imana arayireba Dawidi yitegereza Imana arayireba arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Abanyuku nikizabarwa yarayireba Imana shimwe Abanyuku nizura bapfu yarayireba Abanyuku nigaburira impfubyi arabireba arabireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Imana shimwe Dawidi yitegereza Imana arayireba arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Gore abanyukuntu yari yasitareba abanyukuntu irinza abakobwa arabireba arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Dawidi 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 yitegereza Imana arayireba Imana shirimba netwa arayireba aravuga ngo Imana yacu ni ya Ubana kano abanyukuntu kizabarwa yarayireba abanyukuntu gaburira abashonje arabireba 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 aravuga ngo Imana yacu ni ya mugize ngo iki yitegereza Imana arayireba Dawidi yitegereza Imana arayireba aha arayireba aha aravuga ngo Imana yacu ni ya agira ngo iki aravuga ngo Imana yacu ni ya arongera aravuga ati Imana yacu ni ya dore dore ngo urumugabo nanjye ndakwemera urumugabo nanjye ndakwemera Imana urumugabo nanjye ndakwemera Imana urumugabo nanjye ndakwemera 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 umugabo Yesu ndamwemera yego umugabo nanjye ndamwemera dore ngo araje abigenze neza umwamaraje abigenze neza Yesu araje abigenze neza yego araje abigenze neza umwamaraje abigenze neza Yesu araje abigenze neza Yeah.
mumushimisha ibyuma birenga yego mumushimisha neberu ninanga mumushimisha bifite imirya 10 mumushimi amajwi yose ashimwe wite nimwigire hirya nimwigire hirya hari nimba turi mu giterane cyo gushima imana turi gushima imana nubundi ntakura makudapfa hari ukura makudapfa mureke dushime imana rero ibihumeka byose bishime uwite dushime ma shirame ingoma numve wenyine uwingoma wenyine twumva wasoro twumva wasoro wenyine ningoma gusa aho mwebwe mwemugumye aho mwenyine yego twumva amashi muri kiriya gihande gusa ikigiki hoya kiriya gihande cyonyine aha ngaha hagati na hariya hoya twumve hariya hirya mu baririmbyi ukomanuka aba ngaba mwemuretse gukoma amashyi aha twumve hariya ruguru aha aho tumanuka kuri base twumve igice cyo hagati tucyumve ku ruhande hoya hariya hoya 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 hariya hano na hano twumve niya ruguru iriya aha ikindi twumve hariya hose twese aha duhimbaza imana gusa nta majwi ibyo byonyine muyishimisha neberu n'inanga muyishimisha ibivuze imirya 10 muyishimisha amashyi n'impundu aho ehe komera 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 yagwa yagwa aha muyishimisha gitari baza na gitari solo wishimisha neberu ninanga we ayo mashari hehe ayo mashari hehe yagwa yagwa ngaho tubikore ntajwi tuvuga ntajwi rimwe ryumvikana rero aha kurinda mana we yewe mana we ariko mana we yego ariko mana we uzikurinda mana we mana uzikurinda mana uzikurinda mana uzikurinda mana waraturenze abana warabarenze abagabura barenda ariko mana we uzikurinda mana we ariko Yesu we uzikurinda mana we cyagihe turwaye bantu batwanze imiryango yarananiwe mana waraturenze natwe turagushimye yewe mana we uzikurinda mana we murarira muri yengo ndebe yewe muri yengo ndebe
Imanishimwe mwabarokore abarokore baraha imana ishimwe abarokore babagabo n'abagore imana ishimwe imana ikuye gushimwa ikabyumva wansobanura urute ukuntu impfubyi ziga zigasoza amashuri nta babyeyi zijya ibyo bintu wabisobanurira ndese hano yewe yesu we ibyawe biratangaje byayobeye abafarisayo biyobera abanditsi wansobanurira ute ibihumeka byose mureke dushima imana amashyi menshi kwa yesu bantu baratubabaje kajya baducurira imana yacu mujye mureka tuyishime twe nayo nitwe tuziranye by'abandi mujye mubireka kuko twe nayo nitwe tuziranye tuzi n'imbaraga yakoresheje ngo tube turiho imana ishimwe njyewe ntawe uzambuza nta muntu uzambuza gushima imana nta irangamuntu mfite n'iyanjye ntawe uzambuza gushima imana nimba ari icyaha nzafungwa njyenyine ariko nzayishima shimwa yesu wabambwe shimwa ntare mu muryango wa yuda shimwa mugongo mugaru duhetse twese shimwa byiringiro bitadukoze isoni shimwa agakinga k'amakuba shimwa mbaraga z'abakwizera shimwa murengezi w'abarengana shimwa se w'imfubyi shimwa mucamanza utabera shimwa nyiramakompanyi yose shimwa nyir'ibiryo ku isoko shimwa nyir'ubutware shimwa wongera ushimwe wongera ushimwe wongera ushimwe wongera ushimwe wansobanurira ute wabinsobanurira ute gye njyewe nsomye ijambo mu kanya riramuhura ndapfa mpita nitegereza mu iteraniro ndeba umuntu munini urimo ndamubura nsanga uyu mugabo niwe munini ngwino hano nisome se mwumve ntaravuga n'ibindi kuko ngiye kubaganiza iravuga ngo imana yanga agasuzuguro ikintu kingana uko ushaka imana ihetse ndiwe ndashaka gutangariza abatuye isi ngo nimushire ubwoba ndiwe imana iraguhetse mwebwe abona ahetse mukivuka nkabaterura ngwino sha nkabaterura dore ko imana yaba do mwebwe abona ahetse nkabaterura ndabateruye haleluya ndiwe jyewe ndabateruye haleluya kubwira abantu nka batandatu ngo imana iraguteruye santora bene denisifa haguruka mu iteraniro ubwira abantu nka batandatu ubabwira ngo shira ubwoba imana iraduteruye imana iraduteruye mwabagome mwe imana iraduteruye
mwabanzi b'umusaraba mwe Imana iraduteruye mwabadakurikiza gukiranuka mwe Imana iraduteruye umuntu mwaherutse kubaza Imana ngo Mana kuki ukunda kunyuza mu mazi menshi ukanyuzamo nkenda kurengerwa ramubwira ngo ceceka nuko abanza bawe batazi koga niyo mpamvu ndiwe mwebwe abo nateruye nkabaheka ndiwe imvi zizarinda zikiburuyenze ntizadusiga ntizaduhana iracyaduhetse ku mugongo ngwiki ngwiki mwebwe abona ahetse ndagira ngo ntangarize abantu bizeye Yesu ko nta bibazo twe dufite bataramwizera bari bari babifite parapara ariko abamumenye ndiwe abona ahetse imvi zizarinda ziburuyenze nkibahetse kubara 26 reka dusome na 7 tuyihorere Imana yanga agasuzuguro abadayimoni baradusuzuguye ariko muri 21 umva ijambo uko rivuze riravuze ngo Imana yanze agasuzuguro bashyitsi Imana yanze agasuzuguro bashumba Imana yanze agasuzuguro kuko gukorera Imana bisa n'ibisuzuguritse ariko nyiri ugukorerwa abaza agaciro kabyo ku munsi isi ibona birangiye niho Imana ihaguruka ikavuga ati ndi Uwiteka ibyo wakoze nabihaye agaciro tuzayikorera twongere tuyikorere yehe ye baba we tuzayikorera mugize ngo iki tuzayikorera iyi Imana ni nziza yaducishije umwako n'abadayimoni yemwe bahungu b'ingoma abagitari baze sorisi turi hehe dore tuzayikorera tuzayikorera Imana n'Elohimu Imana Elishadayi Jehova nisi yemwe dore ni Elohimu yo mugize ngo iki tuzayikorera yitwa karuhura Imana ishobora byose ye tuzayikorera ubundi mu giterane cyo gushima Imana nta mucuranzi uva ku ntangaye ntawe kugira ngo mutagenda aya mazi ndayitanze nimuyasangire amazi ndayitanze ku bw'umurimo w'Imana umwe nasomeho ndasomeho ariko mube hafi y'inanga ku bw'umurimo w'Imana ari amazi ndayitanze makumyabiri na karindwi kubara haranditse ngo maze higira hafi abakobwa ba Selofehadi mwene Heferi wa Gileyadi wa Makiri wa Manase bo mu muryango wa Manase mwene Yosefu aya niyo mazina y'abakobwa ba Selofehadi Mahira na Noa na Hogira na Miruka na Tirusa bahagarara imbere ya Mose na Eliyezeri umutambyi n'abatware n'iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro baravuga bati data yapfiriye mu butayu kandi ntiyari mu iteraniro ry'abiteranije kugomera Uwiteka bafatanije na Kora ahubwo yapfanye ibyaha bye ubwe kandi ntiyabyaye abahungu nyakubahwa Mose ni iki gikuza ni iki kivana ni iki gisibanganya ni iki gikuza
niki kivana niki gikuri zina rya data mu muryango nuko atabyaye umuhungu kasagasuzuguru wite kuba data atarabyaye umuhungu bibaye agasuzuguro none arapfuye tubaye inzererezi ngo nuko atabyaye umuhungu wite uzaduhe gakondo muri bene wabo wa data Mose ashira uwiteka urubanza rwabo uwiteka abwira Mose ati abakobwa ba Selofohadi baburanye iby'ukuri ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se uzatume baragwa gakondo ya se nimunyitabe ngo amen Bibiliya uyirambu uyibumbe umuntu mwicaranye umwe aho ukuboko kwawe kuburyo kuri bariho gushyira umumfatire mu kiganza mumbwirire ngo Imana iravuze ngo yanze agasuzu ndashaka kubabwira aya magambo bandugu hano mwisi aha mwisi tugira abantu basuzugura mu myenda mwibaro ku gisozi hari umugore usuzugura iyo agusuzuguye ari imyoza akamara nk'umunota ngo nagira ubikora muho igihumbi umuntu uzi kwimyoza neza nambabare ari imyoza kwimyoza ukumva biragiye biguye nk'ano mu gihori hori ubundi agahita yifata atya akakubwira ati subu subutu ku mari yanjye ngo n'umuntu nge nabonye usuzugura nabonye umukire munsi y'isoko rya Nyaruge suzugura bana b'abahungu bambaye amataburiya baraza bati bose tetukwere ku mwanya tutankora no ku modoka ukayisiga umwanda ko ntagasuzuguro kaca abantu nabonye umumabuja nigize gukorera amemba bitatu 700 akambwira ngo ninkora neza azampa bine kazashyiraho 300 bibe bine mugoroba yataha akambaza ngo umuceri nagusigiye urihe ntitwariyeho ati mubanza kurya muri uru rugo nimwe muhaha kambwira tejo saa 10 uzawe wazinze utuntu twawe umva sinzagusiga ngo ni umuntu nabonye umugore usuzugura umugabo mbona n'umugabo usuzugura umugore umva nkwiyamewe ntabwo nyoko ari ubyara abahungu basa n'ahandi nageho nkabaho ubu ni umuntu ariko mbwira urukwegere ngo Imana yose iko imeze nabonye umukoresha bwira abakozi ati nkwiyameye ikampani si yawe nakwirukana ukangara ugata umutwe ariko rimwe na rimwe ukayoberwa rijya umuntu akwirukana atazi uko agutaye mu mugambi w'Imana ejo mugahura atabasha no gupfundura udushumi tw'inkweto zawe nabonye abantu ku isi barasuzugura nabonye Miriam papa asuzugura musaza we Mose navuga ati ariko akangaka niko Imana ivugana na koko nyine Imana iravuga ati we nanga agasuzuguro ku bakozi n'ejo ntuzongere kubumbura akanwa bibembe biramufata kuko Imana yanga agasuzuguro ku bantu b'Imana nabonye ibigabo bitatu bimanutse kwa Ahitofeli no kwa Doweji bigambanira umukozi w'Imana Dawidi Imana iravuga ati nzabavuma muzangara nanga agasuzuguro rijya abantu b'Imana babareba ngwayi ariko iri mu ijuru ivuga ati ninjye wabahamagaye ngambiriye kuzabagirira neza Imana yanga agasuzuguro yigeze kwivuganira n'umugabo umwe arambwira tugeza mu rugo urye hanyuma utahe ujye gushaka aho uryama aho kuryama ntawe mfite ariko mfite ibyo kurya njya mu rugo ndarya kabiri ndarya gatatu ndarya mudamu we rero mbona nka kane mu rugo arangije ngo ariko guhora uza kurya hano wowe ntugira aho urya
ndamubwira nti ko twavuganye n'umugabo sinzi muri bamwaravuganye umugabo wanje se yagushakiye n'umukozi ugutekera numva ari imyoje ngareka imana igushije ishyano n'ukuri kw'imana ukandi umwirwa muhagaze imbere y'abantu mvuga ngo muri za makozi z'imana ndababara nari mu bukene buguteye asiki ijwi rirambwira ngo itahire umubwire ko utazongera kuza kurya iwe nta n'ahandi uzongera kurya ngaha ngo ngahake none ndashimira imana ntaho njya kurya njya mu rugo imana ishimwe muntu yaguha akagucyurira dufite abantu batuzanye mu mujyi haciye ibyumweru bibatwereka ko inzu ari ntoya nta buzima dukwiye gufatanya ariko imana yatuzanye mu murimo ntitubwira ko dufatanya ahubwo iratubwira ngo nzabafasha nuko iteye aba bana ba Sarefati ni batanu cinq personnes five people ntagira ngo sinakivuga hari abantu bakimbonera mu ndorerwamo zifuku wangu hari abantu bakimbonera mu ndorerwamo z'iwacu isave ntabwo ari byo imana yanga agasuzugo shuje umuvandimwe wanjye Celestine nahaguruka baramutse mu izina rya Esitera rero uyu muvandimwe wanjye uriya ni umuvandimwe wanjye aba bana ni batanu ni abakobwa mushu bavutse nta ruhare babifitemo amategeko y'abatuye isi ukuntu ari amagome bari barashyizeho gahunda ivuga ko umuntu uzajya ubyara umukobwa ntacyo azajya ababyaye niko byari bimeze mu burasirazuba bwo hagati aha mwumva ngo hakomoka shariya aha mwumva turashimira imana abagore bari muri riteraniro muze gushima imana abagore aho mutuye ku isi mushima imana imana yaduhaye abagore ariko ibaha n'agaciro ubundi ntimwavugwaga iri teraniro twari kuba turimo turi abahungu n'abagabo twenyine abagore muri mu rugo tukaza kubabwira amakuru y'ibyabereye ahangaha none nimwe muhedinze aha nimwe murimo muririmba murikoza hirya mukikoza hino abandi mvumva yangiriye neza abandi mvumva yanjye nibyo mwi ibi mubishimira imana pana ya mashimwe imana yampaye ibiryo n'abandi bararya ayo yareke ntabwo ayarumvikana ariko nta numvikana ubwo shimira imana yaguhinduye umuntu mu bantu ndashimira imana yampaye inzu ndashimira imana yampaye imodoka oya shimira imana yaguhinduye umuntu mu bantu naho ubundi twari ibicibwa aba bana baravutse umunsi wa mbere Sarefati abyara uyu mwana witwa Mahira abaje bati wabyaye cyate na byagakobwa k'imishatsi miremire ukuntu ati pole sano gushije ishyano nta mpundu papa ni pole sano gushije ishyano hari yanda bwa kabiri ngo arebe ko haza agahungu pa babyaye Mahira Nowa baje bati yo Sarefati yagushije ishyano rya kabiri ntabwo bavugaga ko yabyaye abantu bavugaga ko ari amashyano ko kubyara umukobwa cyari ikizira hari n'abantu bagifite izo karande mbi ngo umugore ubyara abakobwa si umugore atari umugore si uwo mubana n'inyoko icyo bintu mwamwigira nibi ngo abyara abakobwa gusa kandi mubana n'umukobwa none si uwo mubana n'inyoko iyo hatavuka umukobwa ubu umufite mwajye mubanza mukanatekereza ibyo muvuga abyaye uwa gatatu ndabibutsa ko iyi nda ya gatatu ntabwo yayisamye ko abishaka aravuze ati monsheri reka turebe ko haza agahungu babyara ishyano rya gatatu katwiyandayanda babyaye babyara ishyano rya kane barongera bariyandayanda babyara batanu abakobwa batanu abana badafite uruhare isi itegereje kubabaza nahoze mbaza umushumba ni amagambo nisomera muri bibiliya kansetse hari ahantu handitse ngo Yeremiya we nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko ubwo ari Yeremiya na nyina umukuru ninde
ari Yeremiya na nyina umukuru nini Yeremiya bisobanuka rero ngo rutanyoko igende utamama ku Imana yamenye hanyuma yemerera mama kungeza ina ubwo gende utamama nakumenye ntarakure mubwo nuko ko Yeremiya ruta yes atamuruta soma nakumenye ntarakure mamunda ayari mu yanyina ariko mu Yeremiya aramuruta ubwo nyina wa Yeremiya rutanye na ariko na Yeremiya rutanye na wa Yeremiya nakumenye ntarakure numva rero ko hano havuze bano bana bakwa Serofohadi bakora ikintu gikomeye Serofohadi umva kantu bashumba mujya mukorera Imana abantu bakabanyega dukorera Imana abantu bakatubonamo cyenyege Serofohadi ntiyigeze arwanya Imana mu gihe cya Mose nta nubwo yigize yanga kumvira amategeko y'Imana igihe Datakora na Biramu barwanyaga umurimo Serofohadi baramubwiye ngo ngwino twishyira hamwe arababwira ati jya sinjya ndwanya Imana n'abantu b'Imana mukora ibyanya Imana izabibitura ubutaka burasa mubura bamira aba bana rero samaze gupfa batanga itangazo bati nta gaciro mugifite aha mugende umukuru rero abari mukuru buryo yukuze ubukuze niyo ugenda urabyumva ngo agakuru muri bo karabwira ati ariko dupfuye uru ijambo rya nyuma nimuzuri ifite nimuze tujye kubariza uwiteka muri Mose umwanzuro Imana iduha turagendera kuri ubu ngo baratambika ku kagoro bisaba ati tararangira baza biruka barira batarapfuye barapfuye ngo batunguke imbere ya Eliyezeri Mose bamubonye ku bwa kabiri batungutse imbere ya Eliyezeri ngo arabakabukana ati murajyahe mwadukobwa ngo ati tuje imbere y'Imana mugende ntituge muva aha ntituhava mwiruke oya muragendwa n'iki data yapfuye yapfuye ngo bakiburana Mose arasohoka ati murashaka iki mwadukobwa ngo kamahira agahita gatambuka kihuta karamubwira ati mo papa yapfuye kandi ikibazo dufite yasize abakobwa gusa akabazo k'amatsiko mo ko data atakurwanyije ntarwanye niyo ukorera birangire bicyo kweri bira mupango kama mugingo Mose ngo yumva mukubisa kantu k'ingingo aravuga ati umuntu utarandwanyije ntarwanye niyo nkorera kandi nkabanyigeraho vuba wajya kuyibabariza nkumva iki bivugaho mwibuka ko nta bitambo bari bajyanye uyu mwana ntacyo wagombaga kuvugana n'Imana kuko nta gitambo ariko kuko Imana yanga agasuzuguro iravuga ati ndabyakira nta n'ibitambo ndashimira Yesu witanze ntacyo dutanze tukamwemera akaduhindura kuba abavandimwe be niba muri aha hafi mu muhamashi ngo mahira Mose arababwira ati musigaraho ndaje nyibabwirire ngo aratambuka ataranahagera neza ateri ya kabiri ngo ateye ya gatatu yumva ijwi rivugira hakurya mbwira Mose Mose nduwiteka bari abana muvugana numvaga nitwishobora byose subirayo ubafata ukuboko mu kinyabupfura kiri mu rukundo rwinshi ubatwara imbere y'iteraniro ritararangira ubabwire ngo dore uko Uwiteka avuze aravuze ngo umuntu napfa adasize abahungu ariko agasiga abakobwa gusa ajya ahabwa ibyase nk'aho ari umuhungu uhereye uwo munsi ngo abana b'abakobwa babone ijambo na bugingo n'ubu abagore bafite ijambo dore ijambo babahaye niryo rituzengereje ntabwo bamenya ko Imana ariyo yaribahaye mbere barihagazamo baripfusha ubusa ariko Bibiliya iravuze ngo genda ubahereze ibyabo none abagore bafite imodoka zibanditseho bafite ibyangombwa by'ubutaka bibanditseho kwiranga muntu hariho n'abana nago byakundaga iyeri bamubera nikomerwa mashi yanzaga suzuguro irongera iravuga ngo abantu bose narabaremye kandi nzasohoza iby'umugambi wanjye igaragaza gukiranuka kwayo Imana yanga gasuzuguro muri iki giterane Imana imbabarira igira ibintu yanga muri uyu mugoroba w'umunsi ukurikiye muri aya masengesho 21 Imana igira ibintu yanga korari imaze icyumweru ku izamu Imana igira ibintu yanga mwabashyitsi mwe Imana igira ibintu yanga hano mu rw'intare Imana igira ibintu yanga yanga gasuzuguro kuko ari Imana yo kwizerwa
mwihute muri Yohana igice cya gatanu murebe ngo Yesu asanze umwana umaze imyaka sa 38 arwaye arembye isazi zimudumaho ubuzima bwarahagaze igice cya gatanu cy'ubutumwa bwiza hakize umuntu umaze imyaka 38 abantu bose baramuvuyeho ariko ngo amugereho aramubaza we urashaka gukira undi ariko nakizwa nande aramubwira ngo ninjye ubitegetse nanze agasuzuguro haguruka ube muzima wigendere kuko Yesu yanga agasuzuguro nubwo kaba kamaze igihe yaje azaje Imana ishimwe umuntu umwe yarambwiye ngo barakage ngo uzashyira ku ibere ntakiriho ndangije ndamwitegereza ubunzi kwitegereza ncecetse mpita mubwira ntugereyo amahoro azashyira ku ibere ntakiriho ngo nzashyira ku ibere atakiriho ubwo rero kugira ngo mbyare ni uko afata yihuse nanjye nti ugereyo amahoro hanyuma afata yihuse agereyo amahoro turabyara yes mana yanga gasuzuguro tumaze imbisi twi dusoma ibintu tukanabyigishwa bibiri ravuga nguroga nurogeshura gura nutera inzuzi nibakabeho none ubumwe muri muri systeme ngo kweza barozi ngo imana ibababarire ngo zangirire neza undoga kiriho nabuze abantu beza babona iby'imana ingejejeho Yesashimwe. Imana yanga gasuzuguro. Kugeza ku rwego umubyeyi wari ugiye gushingura umwana we ngo abantu bamunyega ngo urajyaye wa mugore we ko wari ubeshejweho nako kana ngo Yesu ahura n'ikiri bagikoraho. Ravuga ngo ndagutegetse bamuzima gasuzuguro gashire. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro kuko Uwiteka afite ubwenge n'ububasha. Ni inkuru numvise nayumvanye Gadi mu cyahafi. Yoyo niyo numvise ntabwo nyihagaze nayumvise nayumvanye gade mu cyahafi funa imana yanga gasuzugo nayumvise kuwa kane mu ijoro ry'impinduka abantu barimo ngo basenga imana irababwira ngo ndu witeka mbarinze kwicwa mwese mu rugo ko abandi bakarebana batari kuyu nguyu basahanuye nibiki twicwa se nande dufitanye nande bibazo naho umujura wica kaniba ari hafi aho mukanya ngo arabinjirana amaze kubinjirana ahita yicomeka munsi y'uburiri kubera ku Imana ariyo yavuganye nabo ngo aryamye barimo birira bibereye muri sarafatwa n'ibitotsi aragona uwaje kwiba no kwica asinzirira munsi y'uburiri aho yihishe ngo aragona asinzirana n'umuhoro Imana yanga gasuzuguro muri uyu mugoroba Imana igira ibindi sinziriza byakwinjiranye ibisinzirize bigone umenye impamvu ngo umugabo yinjiye yumva ikintu asubiye muri sarasanga bose baruzuye arabwa ati nyamara bya bintu banze Imana yatubwiye ari byo ngo ahengeze abone imbe ingembe iraka cyasinziriye n'umuhoro ku ruhande bajya ku muhanda bahamagara irondo baraza bamugeza bati yemwe ati urakora iki ati nari naje kwiba no kwica barakidarika baragisohora abantu bakira urupfu gutyo kuko Imana yanga gasuzuguro y'umugoroba Imana igira ibintu isinziriza bisinzire wakira ubuzima bw'Imana Imana igaragaza ko ariyo yonyine igigira ikikora ikakirema ikagikomeza bisinzirire guhwera Imana yanga gasuzuguro muribuka abantu basuzuguye Imana mu nzu yayo umugabo n'umugore Ananiya na Safira bazana mbutiyaje Imana iravuga ati ibi bintu ntago nabyihanganira ndabirangiza irangiza gasuzuguro ityo nuko mbona abuzukuruza ba Ananiya na Safira nabo bamaze gukura noneho muri imizi sinzi uko Imana izabigenza ariko Imana yanga gasuzuguro Imana yanga gasuzuguro Shobundi nahuye n'umwana akora muri ritiko naragiriraga iheni wabo nkanamufurira iniforume ze namushiki namukuru we na bari abana bane noneho aranyitegereza arambaza ngo uri rutwe
kera nyine niko nitwaga amajyanjye ari matarika rutwe ko bamamagara ndamubwira ntindi ndiwe none se si wanjye mbona ko nguvuga ubutumwa wabaye pastori se ni ngo pasi nguko nkubonana amavuta nguri rutwe ngo uburyo waragiraga ihene z'iwacu ngo ufite imana muri ubwo buryo n'imana hari abantu banza kukubika ikazaha gusohora ibibazo birangiye hati wampesheje umugisha reka nguheshe umugisha tambura ibiganza ntuwera we ishingiye ko rewe wampamagaye umwana mwatuyeho umugisha ntarebeye mu ihene z'iwabo nawe atazimboneyemo ntahubwo murebeye mu ijambo ry'imana nawe mboneye mu muhamagaro ntimumpere umugisha ko kuri imana idakiranira arambwira ngo kuva nabaho n'ubwa mbere numvise iri sengesho ati ndumva mbohotse ngo aho ati pasta ati nkugurira amata ntabwo nyakunda cyane ariko ni nta kibazo mbona nguriye amata wanywa nk'ibyumweru bitatu ndavuga nti ntacyo anyishyuye nayo mu ihene na yahehe imana yanga agasuzuguye isi iradusuzuguye abakozi b'imana batuye isi baradusuzuguye abantu b'imana abanzi b'imana barabasuzuguye ariko imana iri muri sisiteme yo kwanga agasuzugurika n'agaca abantu bakamenya ko uwiteka akiri uwiteka imbaraga ze zigikora ububasha bwe bukiriho imbabazi ze zikiriho kandi gukiranuka k'uhoraho kukiriho haguruka ku maguru yawe haguruka ku maguru yawe haguruka ku maguru yawe ubu mba ndirimbye indirimbo ivuga ngo izina rya Yesu ariko ndayihore kugira ngo turirimbane ngo umuyaga w'ishuheri urawuturinde murihe nk'abantu batanu hano bahuye n'izi mikorofone tuyiririmbe duhagaraye iminota imara iyindi itanu tuyisengemo ufashe mwene so mu kiganza mubwire ngo umuyaga w'ishuheri imana iwukurinde kandi irakurinde mu majya n'amaza mana nk'uko wafashaga ba sogokuruza natwuza muyiducurangire mu buryo bucurangitse imeze nk'ikivuguto gikonje tujye tuyumvira mu gatuza neza pam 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 uko nguko curanga turaririmba waducurange ntabwo dupfa kuririmba neza cyane mu buryo bwiza aha aho aho rwose abari mu iteraniro mwitegure turirimba ubundi duse imana yanga agasuzuguro izadufasha umuyaga w'ishuhe uwo nguwo yaduhetse zawudufashamo mani ugufashamo y'ukurinde haleluya uzatubera ubuturo udashirite kera bakwiringiraga babaga mu mahoro natwe kandi haleluya bari mu mahoro tugufite mana tugufite imana ishimwe haleluya twebwe
imana yahetse nitwifuza undi murengezi tugufite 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 nitwifuza hallelujah umurengezi imyaka igihumbi imana imyaka igihumbi imana ishimwe hallelujah Ibiti kurite Ariko kuri wowe Mana yanga gasuzugura muri uyu mugoroba Mana yanga gasuzugura ku itorero Kuri wowe Yesu we Kuri wowe kuwani Imyaka ijyana iby'isi Imyaka ijyana iyo myaka amaze urura Ikibagirana vuba Ikibagirana Turirimbe dusenge Inzozi z'ubuntu Ikibagirana vuba ngo uzamure ibiganza byawe hejuru dusenge bwira imana ngo mana ndagushimiye kuri uyu munsi w'amasengesho ndagushimiye muri iki cyiciro cya kabiri cy'amasengesho waba umushyitsi waba umusangwa bwira imana ngo ndabimenye ko wanga agasuzuguro hari ibintu byangezeho nta ruhare mbigizemo ntikwibona mu gasuzuguro ntazaho kavuye uhamagari yeru yibwire ngo nabyo ndabikweretse mana mu izina rya Yesu ndashaka kumva amajwi yabaje mu giterane bazamuka ndashaka kumva ijwi ryawe imbere y'Imana hano bwira Imana ko waje imbere y'Imana kinabwo ari igiterane cy'ubwitange ntabwo ari igiterane cy'inyubako oya ni igiterane cyo guhembuka abadayimoni baragusuzuguye bakwicana impano z'Imana bwira Imana ko ako gasuzuguro karambiwe impano zawe abadayimoni barazimize byangire muri iri teraniro ubwira Imana ngo simbyemeye wambuwe ibyawe mu mwuka wamburwa n'ibyawe mu mubiri wicogora wicogora anamiza ijwi ryawe twumve ntarumva amajwi yanyu sinsenga zamura ijwi ryawe wizeye haba mu mubiri warasuzuguritse haba mu mwuka abadayimoni baragusuzuguye abakozi b'imana umwanzi aradusuzuguye abahanuzi umwanzi aradusuzuguye abakorera imana umwanzi aradusuzuguye abantu biyitiriye ibintu by'imana babyangishije ababikundaga aka ni agasuzuguro mureke dusenge imana yanga agasuzuguro uri data wa twese uwiteka tuzamuye amajwi yacu imbere y'imana mu izina rya Yesu tuzamuye amajwi yacu mu rukundo rw'imana no mu mbaraga z'imana
Tuzamuye amajwi yacu mu cyubahiro cy'Imana no mu gukiranuka kwayo. Tuzamuye amajwi yacu mu butabera bw'ijuru kugira ngo Imana igaragaze gukiranuka kwayo. Mu izina rya Yesu. Hari uwacu wigize yanamiza arakubwira ngo Uwiteka, dore tumeze nabi kandi biragoye. Cyo gihe inzu y'Uwiteka yarasenyutse, ariko kuko Imana yanga agasuzuguro uramushyigikiye aragenda yubaka ubwami. Na bugingo n'ubu biranditse ko umugaragu wawe yasannye inzu yawe kandi akayubaka ngo ubwiza bwayo bukaba bwiza kuruta ubwa mbere. Mana ishimwe uyu munsi, uyu mugoroba Mana yakura igisuzuguriro ku nzu y'Imana mu izina rya Yesu. Abandi bagiye bagutakira, dufite ibihamya, dufite ibimenyetso birenga kimwe cy'uko Uwiteka ajya akiza abantu agasuzuguro, akabarwanirira bigakunda muri iri teraniro, baba abashyitsi, baba abasangwa, yaba abigisha, yaba n'abandi. Turasenze Mwami, hari ibintu byaduteye biradusuzugura, misi n'ibihe biradusuzuguye, abantu banze Imana baradusuzuguye, ariko kuko uri Imana yanga agasuzuguro, uyu mugoroba utwereka ikimenyetso cy'ibyiza, werekana ikimenyetso. Hari abantu bamaze igihe barwaye, abantu bakavuga ngo Imana yanyibahe. Muri iri sengesho Imana yakoreramo igitangaza, agasuzuguro kabatunnye kagashira. Hari abantu bamaranye igihe ubukene bukabije bakabacyura Imana ngo yaba musenga ntibyakabaye bitya, ariko tuzi ko Imana iceceka yumvise ikibazo umuntu wese afite, Imana yagikemura. Urakoze mwongere mwiza. Ndarambika ibiganza kuri iri teraniro mu kwizera, ndarambika ibiganza ku barwayi bari muri iri teraniro mu kwizera, ndarambika ibiganza ku bashomeri bari muri iri teraniro mu kwizera, ndarambika ibiganza ku bana babuze ijambo mu muryango, ndarambika ibiganza ku bashakanye babuze ijambo mu rugo, ndarambika ibiganza ku bagabo batakigira ijambo mu ngo, ndarambika ibiganza ku bagore batagifite uruvugiro, ndarambika ibiganza ku bakoresha batakivuga, ku bakozi batakifite uruvugiro ku bakoresha babo. Ndasenze mu izina rya Yesu, kagasuzuguro kamaze iminsi, Imana ni gace yongera